nkora iki ako ntabwo nshobora kuba icyo gukora ndaje nshaka icyo nkora umva fofo ugende nta mpamvu yo kugira ngo bakomeze bakundukishe ibi ntabwo nazabivamo gusa ubwo ngubwo urumva akareka ngomba kugira icyo nkora ubundi bigahinduka byose ngombe mbikore. Umugabo wanjye aranga akamundukisha nkora iki ako ntabwo nshobora kuba icyo gukora ndaje nshaka icyo nkora umva fofo ugende nta mpamvu yo kugira ngo bakomeze bakundukishe ibi ntabwo nazabivamo gusa ubwo ngubwo urumva akareka ngomba kugira icyo nkora ubundi bigahinduka byose ngombe mbikore. Beya uzize mbwirira fofo aza hano mwitumire kuko we nabonye ufite akazi kenshi mubwira aze mutume ndaje ndagikamirigisha na nyina hari nacyo kigereyo aje nibiki nta mpamvu yo kugira naza umwamikaz amundutisha ukaje mwana wanjye oya simbishaka ajya azahamagara ngo umwamikaz wanjye umva ibyo ngibyo nibyo bigomba kugerwaho akajya mbwirira fofo aza hano mwitumire kuko we nabonye ufite akazi kenshi mubwira aze mutume ndaje ndagikamirigisha na nyina hari nacyo kigereyo aje nibiki nta mpamvu yo kugira naza umwamikaz amundutisha ukaje mwana wanjye oya simbishaka ajya azahamagara ngo umwamikaz wanjye umva ibyo ngibyo nibyo bigomba kugerwaho akajya yego ndi kugira ngo ujye kuzana amata. Urabona fofo urabona Beya afite akazi kenshi kuba afite akazi kenshi rero nawe ntago wakicara nyine ngo utegereze yuko akarangiza abone kujya kuzana amata kandi urabona hakeye we nyaruka hahanda akura amata nizere ko hazi ugenda ubibaguha amata uyazane ngaho nyaruka gerayo itebuke ko akunda ngomba kugukamirikiza.
meze neza nari rwose umva rero habibi urabizi uyu mukozi nizera muri uru rugo nta wundi mukozi nizera nkawe niyo mpamvu iyi misiyo ngiye kuguha nizere ko nta utari bumva igisubizo cyawe rwose ndakubaha cyane kandi ibyo mu mbwa kuba unyubaha rero nshaka ko uriya mukobwa ngo ni fofo mpamvu yo kugira ngo arambangamiye bitavugwa ariko numva akambangamiye wumva akambangamiye ubu tuvugana nari ntohereje kuzana amata haraye ko tuyakura kandi urabizi hari ahantu haca hari agashyamba kuri kari agashyamba rero nari ngiye kukubwira ati nyaruke ukoresha uko ushoboye kuko nawe mwohereje aka kanya ku buryo muri ubahure wenda amata ari bubazanye ni wenda muyamenye ariko mwici sinzi niba uri ubyemere niba uri ubihakane ariko ntabwo wahakana ndakubaha cyane kandi ni ngombwa nyine biba bikenewe nindamuka mbikoze kandi mbona amukundwakaza cyane icyo nta n'ikibazo na kimwe biteje wowe icyo ugomba gukora ibintu byose mu bwenge mu bwenge ubwo nizagera ingaruka kuri jye nta ngaruka n'imwe wowe ubikore mu bwenge umwamikazi ndagukunda kandi ndabizi ko ibyo uvuga byose ndabyubahiriza niba ubyemeye fasha rero aka kanya iri joro ntumve ngo umwuka washize uzi ukuntu njya kubigenza ibyo umbwira ndabishyira mu ngi aragenda byinshi ahantu gake ndamubona nk'hariya nawe namurangije ako kanya namurangije gusa nicyo nkushimira buriya rero ngaho gerayo nyuma yuko data atanze nahawe ubwami ukitwa igisonga aha ubwami hose barakubaha urabizi ko ubwami bwacu bukomeye ariko hari ikibazo nahuye nacyo kuva mu gitondo umwana wanjye fofo ntabwo ndamubona fofo ntabwo ndamubona kuko nanjye niriwe hano ntabwo namubonye none se ntiwambariza umugaragu wacu Habija niba umwana wacu yigeze kumubona ndumva mpagaritse umutima rwose yaba yagiye hese kuko nanjye nawe nigeze mbona twaba tugize ikibazo rero mu bwami bwacu kuko igikomangomakazi cyacu twaba tumukoresha gusa none se ubundi yatse uruhushya ajye ntabwo nzi ngo ari reka mbaze nibaza Habija umugaragu reka mbaze rwose banguka umwana wanjye cyaba ari ikibazo umwana nabyaye ku mugore mukuru umugore wanjye akita Imana cyaba ari ikibazo umwami Kristo ntabwo mbyumva uzi ko mbajije bakambwira ngo nawe ntabwo bigeze bamubona niko umugaragu Habija akubwiye se cyaba ari ikibazo ubabaza se umwamikazi tukumva uko bihamagara ariko ngo harahaganye kureba hanze ntabwo hari ibintu agiye kureba wasanga agiye mu bagaragu barinda y'amatungo birashoboka kuba ari hagiye rero Manudi
njye ndumva ibi bintu bitoroshye ariko reka tubikurikirane ntacyo turebe uko tugomba kubigenza. yica umuntu naje njya kumwitaho rwose.